Freddie Gibbs ni umugore wa mbere uteye ubwoba ku isi. Tugiye kubabwira amateka ye ndetse ni muntu ki, ese ni biki byamuranze, ese ni iki cyatumye aba umuntu uteye ubwoba ku isi. Afite imiterere nk'iy'abagabo, ndetse iyo umurebye udashishoje neza ushobora kugira ngo ni umuhungu cyangwa se ni igitsina gabo, ariko mu by'ukuri ni umugore kandi afite imiterere nk'iy'abagore. Gusa ibikorwa by'indashyikirwa, imikino yagiye yitabira kandi akayitsinda, yagiye yoreka imbaga agatsinda abagabo mu mikino y'iteramakofi ndetse n'ibindi byinshi cyane. Nitwa Simeon Habiyambere, ninjye wateguriye iki cyegeranyo kandi ngiye kukibagezaho. Freddie Gibbs, bamwita The Cheetah Gibbs, yavutse ku itariki ya 8 Nyakanga mu 1963. Ni umunyamerika kazi w'umwirabura ufatwa nk'umugore wa mbere uteye ubwoba ku isi. Yahoze ari umukinnyi w'imikino njyarugamba na karate. Yakinnye imikino ya kickboxing ndetse na box muri rusange. Yabigize umwuga, yitabiriye amarushanwa mpuzamahanga kuva mu 1975 kugeza muri 2005. Mbese afite ibigwi, afite amateka, afite imidari ya zahabu ndetse n'ibikombe byinshi cyane yagiye atsinda. Uyu mugore yo yinjiraga muri ringi cyangwa se hahandi aho urugamba rwambaranira mu rurwaniro, ntawe bahuraga ngo amutsinde, uretse ko uyu mugore yari afite imbaraga nyinshi cyane zikomeye kandi agahangara ibihangange cyane, kuko yageze ku mikino ya finali myinshi cyane. Turakomeza kugenda tubirebera hamwe. TheHistoryAcademy.com, Britannica.com, Biography.com ndetse na FamousActionAcademy.com. Izo ni zimwe mu mbuga nifashishije. Gibbs yabaye uwa mbere ku isi mu marushanwa ya ISKA, International Sport Karate Association, WKA cyangwa se World Kickboxing Association, na WKF World Karate Federation. Ibi bikombe byose byibitseho kandi mu by'ukuri biri mu bigwi by'ibintu byamuranze mu mateka y'ubuzima bwe. Mbere yo gutangira guhatana mu marushanwa ya kickboxing, yegukanye imikandara mpuzamahanga muri taekwondo kandi yari umukinnyi mwiza cyane wa basketball, umukinnyi wo gusiganwa ku maguru athletism, ndetse akanakina na firme umwe bita umwacteur, kuko yari abizi neza cyane. Hari nka firme nabonye yakinnye yitwa The World Cry. Iyi firme yarayikinnye rwose, ararira amarira arashoka kumoza biranga, arananirana ku buryo yageze aho bamujyana ahantu amara nk'iminsi ibiri ataragarura ubwenge. Bigaragara yuko ari umukinnyi mwiza cyane kandi ukora ibintu byose abishyizeho umutima, bikaryohera amaso y'abari kubireba. Gibbs yanditse amateka akomeye cyane, niyo mpamvu nanjye byanteye kuza nkabategurira iki cyegeranyo. Mu minsi yose maze ngitegura, hari amateka ye yabaye menshi cyane. Ubwo uyu mugore yabaga umugore wa mbere w'umwirabura w'umunyamerika kazi witabiriye irushanwa mpuzamahanga ry'umukino wa kickboxing, yaje guhabwa izina ry'umugore wa mbere uteye ubwoba ku isi. Mu cyongereza bavuze ngo ni most dangerous woman in the world mu 1994. Ubwo dusubiye mu myaka yo hambere, nyuma yo gukubita umufaransa kazi wari uwa mbere ku isi muri kickboxing, yitwa Valerie Huyette Henin, mu mikino yabereye San Jose ni muri leta ya California. Kuva ubwo yahise aba umunyabigwi ndetse aba umuntu wa mbere, aba champions w'ibihe byose, yinjira no ku rutonde rw'aba champions b'ibihe byose, ndetse akomeza kuba ikitegererezo mu mikino ya kickboxing. Na n'uyu munsi isi iramwirahira. Reka mbabwire, mwabonye benshi cyane barwana mugahabuka cyangwa se mugakoka umutima, ariko barabigitsina gabo. Ariko uyu mugore ntabwo asanzwe, kuko mu 1991 kugeza mu 1997 nabonye Gibbs yarakoze ibintu bikomeye cyane. Ibaze nawe umuntu watsinze imikino 16, nanjye birantangaje rwose. Nta numwe yigeze atsindwa, yagiye rwose yoreka imbaga, kandi umuntu barwanye rwose, yego amategeko avuga yuko ntabwo ugomba kumumara mu mwuka cyangwa se kumwica, yararyamaga ubuteguka akaza gutwarwa n'abafana cyangwa se abamukigikiye, abaganga bakamara iminsi basanasana iminsi cyicuma. Kandi muri iyo mikino yose kwari 16, igera kuri 15 yayitsinze kuri KO. Igera kuri 15 yarayitsinze yose kandi neza, ariwe ufite amanota yo hejuru. Abasha kwegukana imidari, imikandara ndetse itatu mu marushanwa mpuzamahanga. Yatannye kandi mu bahatanira umwanya wa mbere mu bakinnyi babatera makofe cyangwa se boxe. Yabigezeho koko, kuko yari yarabigize umwuga. Mu 1997 kugeza muri 2005 yahise atsinda inshuro 9, atsindwa ebyiri. Icyo gihe yarakiri muto cyane mu buto bwe. Reka none twinjire aho yavukiye neza, ubutaka yaboneyeho izuba ndetse n'ababyeyi be aho yakuriye. Ubundi Freddie Gibbs yavukiye mu gace ka Chester muri Pennsylvania, angahani ku ishuri ahabwa akabyiniriro ka The Cheetah.
Na n'uyu munsi ugiye ku mbuga nkoranyambaga ukoresha cyangwa se ukajya kuri Google ukandika mode cheetah bahita bakwereka neza neza inyamaswa ya mbere ku isi mu muvuduko ijya gusa n'ingwe. Kubera ukuntu yirukankaga rero mu mashusho ndetse n'amarushanwa yo gusiganwa, bahise bamuhereza aka kazina ka The Cheetah. Ishuri rya Chester High School ryise ikipe yaryo yo gusigana ku maguru Chester's Cheetahs, biturutse kuri Gibbs. Nuko niwe waruyoboye arangaje imbere abandi barwanyi bose n'abanyeshuri yatozaga, koko bajyaga kurwana bakoreka imbaga ntihagire n'umwe usigara, bakegukana ibikombe bikomeye cyane, imidari ku marushanwa mpuzamahanga ndetse no ku rwego rw'isi. Nyuma yo gusoza amashuri yisumbuye, Gibbs yagiye kwiga muri kaminuza ya Temple muri Philadelphia. Ahangaha yakuye bruce ikomeye cyane, cyangwa se niyo yarajyanye yari yayikuye ku buhanga akoresha yari afite mu kwiruka ndetse no mu mikino ya basketball. Bivuze ko ikigo icyo ari cyo cyose cyamwifuzaga cyaramubonaga, kandi nawe icyo yifuzaga ntabwo yakiburaga, kuko yari afite ibigwi ndetse yari n'ishema ku kigo yigiramo. Cyahoraga gisurwa n'abamukerarugendo ndetse n'abanyamahanga bagatanga amadolari kakahava mu rwego rwo kureba iki gihangange ndetse n'icyamamare umugore uteye ubwoba ku isi. Yakomereje muri kaminuza ya Cabrini, nabwo kuri Bruce ya basketball. Yaharangirije n'amanota meza cyane mu bijyanye na marketing cyangwa se kwamamaza no kumenyekanisha. Tuvuge se ko yari yo ntandaro yatumye abantu benshi bamumenya. Oya, ahubwo n'ukubera ibikorwa bye ndetse no kuba yaratsindaga mu mikino ya basketball, boxing ndetse n'iyindi mikino njyarugamba. Yaje gutumirwa ni mu mateka nabonye ku kinyamakuru cyandika imyidagaduro TMZ, aho nasanze yaraje gutumirwa mu kigo cy'imyitozo cy'ishyirahamwe ry'umukino wa basketball y'abagore muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ni muri Leta ya Colorado. Nta kindi bamushakiraga uretse kugira ngo agerageze ahabwe umwanya mu ikipe y'igihugu y'abagore, ariko yaje kubivamo ku cyiciro cya kabiri kigeragezwa. Ese byarangiriye aho? Igisubizo ni oya rwose. Ntibyarangiriye aho, ariko yahise ajya mu Budage gukina basketball nk'umukinnyi wabigize umwuga. Muri sezo imwe yonyine yatsinze amanota 30, rebounds 15 ndetse atanga assist 10. Gibbs muri karate rero niho twinjiye. Angaha niho izina rye ryatangiye kumenyekanira, ashinga ibirindiro rwose karahava. Gibbs yatangiye kwitoza karate mu cyiciro cya Jet Kune cyangwa se DO Aikido mu ishuri rya Quiet Storm Martial Arts School riherereye aho yavukiye. Nta handi ni muri Chester muri Pennsylvania. Yize uyu mukino rya rugamba ashaka kwiyubakira icyizere bitewe n'uko yakundaga guserezwa n'abanyeshuri bagenzi be. Yatojwe n'abarimu bakaze cyane, akomeza kwitoza ndetse no guhatana binyuze muri iri shuri rya Quiet Storm kuva mu mashuri yisumbuye kugeza muri kaminuza abu wa mbere inshuro eshatu ku rwego rw'ishuri muri Taekwondo. Iri ni rushanwa n'umukino njyarugamba ukomeye cyane ukundwa n'abantu batandukanye, indwanyi zikomeye cyane mwamenye mu mafilme akundwa na benshi. Nyuma yo kurangiza muri Cabrini, bwa nyuma atsindira umwanya wa mbere ku isi, akaba yaramaze gutsindira umunyapuerito, aho rwose yatsinze umunyapuerito Rico wari uwa mbere ku isi mu gace ka St. Petersburg ni muri Florida. Muri ibi bihe ubwo yatsindiraga imidari mu mikino njyarugamba, ariko akomeza kwitwara neza muri basketball ndetse no mu gusiganwa ku maguru atletisme. Gibbs muri Muay Thai kickboxing, angaha ni mu 1990, nayo yarahagaragaye akomeza kwandika ibigwi n'amateka. Uyu munsi nicaye ndi kubabwira, nicyegeranye mukomeje kumva aho turi kugaruka ku mateka ya Gibbs, umugore uteye ubwoba ku isi magingo ya ngaya. Kanda kuri subscribe cyangwa se ahanditse sibone, ukande na hari inzogera kugira ngo ujibone notification z'ibyegeranyo, amakuru ndetse n'ibindi biganiro Icyerekezo TV tubagezaho. Iyi nkuru ni kuryohera uyisangize bagenzi bawe, utange igitekerezo cyawe ndetse utubwire n'ikintu cyagutangaje n'icyo ushaka ko tuzagusobanuriraho ubutaha. Reka dukomeze mu 1990. Nyuma yo kwimukira muri North Hollywood muri Leta ya California imwe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Gibbs yatangiye kwitoza kickboxing muri Jet Kickboxing Training Center, atozwa na Robin Arkdes ndetse na David Krups. Nyuma yagiye kwitoza kickboxing y'umwimerere ikomoka muri Thailand izwi nka Muay Thai kickboxing, yigishwa n'abarimu bakomoka muri Bangkok ni muri Leta ya Thailand, harimo uwitwa Sapak ndetse na Sexon Janjira bo mu ishuri rya Muay Thai Academy of America muri North Hollywood. Umva ikindi kintu gitangaje, uwari manager muri uyu mukino yari Ferris Rivière.
yari Ferice Levayir mu bantu bari baramutoje karate harimo na nyirarume witwa Miriam Gross Gibbs avuga yuko ari we wamwinjije mu mikino njyarugamba aho gukoresha tekinike ya nyuma mu kurwana ariyo yo gukizwa n'amaguru igihe cyose yabaga asagarariwe yakizwaga n'amaguru dore ko yarazi cyane kunyaruka igihe cyose yabonaga uwo bahanganye amunesheje yakizwaga n'amaguru muri kickboxing nkuko twabivuze haruguru yatsinze imikino 16 ntiyatsindwa numwe anganya umwe harimo KO 15 ubwo kandi umukino umwe yanganyije yari yahuye n'umugabo mu mukino wasaga nk'imurika yakubise uwari umugore wa mbere ku isi Valerie Henim amutsinda kuri KO mu gihe umukino 1994 ahitabo wa mbere kandi ahabwa akabyiniriro k'umugore wa mbere uteye ubwoba ku isi umutera makofi wabigize umwuga mu gihe 1999 nibwo Gibbs yatangiye itera makofi nk'umukinnyi wabigize umwuga yatsinze imikino 9 atsindwa 2 anganya umwe harimo KO 2 mu mikino ya mbere cyane cyane aho yakinnye ku itariki ya 26 mutarama igihe 1997 yahuye na Maria Fortaleza Resnos bakina raundi enye bitewe no gutegura nabi Gibbs yatangiye guhatanira umwanya wa mbere ahura na Reya Meringa mu gihe yararimo anafata amashusho ya filme yiswe Knockout iyi filme warayirebye ukuntu ari filme nziza gahunda yo gukora filme zirimo ingendo za hato na hato hirya no hino cyane cyane yibanda mu ngendo zo mu gihugu kuva i Los Angeles kugira muri Atlantic kati New Jersey zatumye Gibbs atsindwa umukino wa mbere Gibbs yavuze ko gutsindwa na Meringa zatumye yumva akwiye gukaza imyitozo mbere yo kugaruka mu rugendo rwo guhatanira umwanya wa mbere ku itariki ya 15 mutarama mu gihe 1990 Gibbs yatsindiye Hanan Fox wari utsinzwe bwa mbere yamutsindiye mu mujyi wabo wa Las Vegas yarakunzwe cyane nyuma yo gutera amakofi muri round 6 zose mu mukino werekanwaga imbona nkubone kuri ESPN tugeze hano hafi cyane ku itariki ya 16 ugushyingo mu 2001 yahanganye n'uwari umukinnyi wa mbere ku isi mwitera makofi w'umugore Soumya Anani wari warakuyeho uwahoze ari championiz witwa Christy Martin Gibbs na Anani barwanye round 10 izi zose barazinganyaga birangira ikamba rya WIBA Women's International Boxing Association ribuze uryegukana abangaba bongeye gucakirana ku itariki 28 mata 2003 ariko Gibbs atsindirwa kuri round ya kabiri ni nyuma yo kuvunika ukuboko kw'iburyo bigatuma Anani yegukana ikamba yemeye insinzwi agira ati naje niteguye gutsinda ariko Soumya ni indwanyi ikomeye cyane kandi ntabwo nari niteguye kurwana nawe nkoresheje akaboko kanjye kimoso gusa nyuma y'uyu mukino Gibbs yatangaje ko asezeye muri box ubwo rugendo ruhagararira aho ngaho dore amarushanwa yose rero yagiye yegukana atazibagirana guhera mu gihe 1986 kugeza mu gihe 1988 inshuro 3 zose yatsinze nka World Taekwondo Champions cyangwa se icyamamare mu mukino wa taekwondo inshuro 3 mu gihe 1994 kugeza 2001 yabonye igikombe bise ISKA World Kickboxing Champions naho mu gihe 1995 kugeza igihe 1999 yabonye igikombe bise World Kickboxing Champions mu gihe 1996 kugeza mu 2000 ho yatsindiye World Kickboxing Champions muri 2015 kugeza 2016 abona icyo bahaye izina rya Featured in Orange County Black History Heritage Parade naho muri 2005 abika umudari witwa Hall of Fame Indicate You for Basketball at Chester High School 2016 abika Awakening Outstanding Contribution Award muri 2016 kandi Gibbs yatsindiye ikitwa Awakening Outstanding Contribution 2016 yagizwe umukinnyi w'umukino ngororamubiri w'umwirabura w'umunyamerika kazi w'ibihe byose muri 2018 yahawe icyubahiro nk'umwe mu bakinnyi bakomeye cyane b'abagore mu mateka ya Philadelphia mu muhango wabereye muri kaminuza ya Temple muri Philadelphia hari ku itariki 18/2018 muri 2018 kandi naho yahawe na Mayor wa Pennsylvania Nanjya nama y'umujyi urufunguzo rw'umujyi yavukiyemo wa Chester ku itariki ya 11 Nyakanga 2018. Tubashimiye kubana natwe mu biganiro byose. Iki kigeranyo cyagarukaga kuri Gibbs mwagiteguriwe kandi mukigejejwe nange Simeo Kabyambere.
niba wadukunze turagushimiye cyane ibitekerezo ndetse n'ibyifuzo byanyu ibi byose bikubiye mu butumwa muri bwandike hasi nitwa Simeo Habiyambere ndabashimiye mwese.